Action! Bazanye mbareba n'amaso yanjye, ntimugire icyo mubwira, nimunyihorere. Uhamagara neza. Munyihorere, munyihorere, njye munyihorere gusa harimo. Ariko se mbanze imbabazi, urumva imbabazi? Buriya mwikenye mukubitene. Njyewe namwiboneye n'amaso yanjye. Mutere umuvune ku ivi se, bya bindi nyine byose mwikubite, mutere umukubite hasi se. Wowe ukora icyo wumva ushaka, ariko njye namubonyemo yambaye igitenge kigera n'amaso yanjye. Yari yambaye n'isume igeze aha. Ndica umuntu, njye ndica umuntu, njye ndica umuntu. Ntitwiganye, ntuzi. Ngenda. Wowe ntabwo uzi ukuntu urwana. Njye ngira imijinya myinshi rero, imijinya yanjye iyo yazamutse njye nakwica n'umuntu. Yari yambaye. Zivuga ngo ibintu ajya nkorera mu rugo nicyo ni kubikora aha ngaha. Yego. Ubu mubyihorere, njye birazamutse ukadakinga ngo maze murebe. Kumanga cyane n'ingufu. Mubyihorere, subirayo. Umusozi ukomanga gutyo nuwahe? Eh? Uruwahe? Uruwahe? Shefu, afande, mwiriwe. Mabuje yari yantumye mituyu ariko nayibuze. Amafaranga yaguhaye ari hehe? Ninde wakubwiye ko ari hano? Si abo bashazi se bashaka kundaranya n'abaturanyi koko? Uyu nguyu ni umuturanyi wanjye, niwe umfashe muri byose. Mwe murashaka kundaranya nawe, n'umwindaranye n'abantu. Shefu, bayi mwabuje, ariko muze kumubwira ko kabwana yageze aha ngaha. Muze tugende, muze tugende, muze tugende. Ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva. Genda jya utugabanyaho amagambo. Wowe wazaga uri kutwirataho ngo warwanye, ngo uzi ku ngufu na karate, bikumariye iki? Kabebetse iki se ubu? Iki? Nuko asanze naramutse neza. Iyo nza kuba naramutse nabi nka cya nk'indi minsi isanzwe, njye ngira imijinya myinshi cyane. Njye kabwana seseka kwa ndi muri karitsiye, abantu bose baranzi. Se kuvuga ngo dufite umunwa, se ubonye umugore wawe ari inyuma yambaye isume? Baramubonyesha. Ikimbabaje rero ni senkisi zanjye nari mfite, nazo nayisigaranye zonyine mu mufuka. Uzi ziriya sayisi bagiye kuzikoresha, araziha umugore wawe azitege mu mata agarutse iwawe, buri umuhaye itike. Oyi, urabeshya sha, buriya niko biza kugenda se? Umusore moto se sengisi. Muga gusa. Wisatu witange se nawe ukuntu ubu se nkora iki kuba yahure? Jya Nyabarongo ku mazi. Nicyo kigabo kirira. Fasha, muracyakora iki hano? Tuma twaguze turacyakurusha Bruce Melody. Biragoye. Murakora iki hano? Turimo turigana Bruce Melody rwose, turimo turashaka kurusha Bruce Melody uko yigize uwa mbere muri kino gihugu rwose. Biragoye kwigisha. Kandi mugende. Practice, practice. Tokane mugende, abasenzi. Imbwa gusa.